nisanga koko umu uramukecuru amaze gukubitwa amafuni mu mutwe amaravirana nyine nta kunyeganyika andiriho amaraso eze nk'ubwonko kuko yakubisa ahantu hamwe mu ruhande rumwe akubita inshuro eshatu nyine musaha imisaya imenaguye ni mu mutwe gusa yakubise amukubise isuka ya mbere ngagira intege nke yakukurumva yari n'umukecuru ahitagwa aguye rera mukubita izindi byira ari hasi hagati y'imyaka 60 na 65 y'amavuko niyo nyakwigendera Akimana Clementine yarafite uyu mukecuru yaratuye mu murenge wa Rusororo akagari ka Mbandazi mu mudugudu wa Mugeyo mu karere ka Gasabo ubwo yabyukaga mu gitondo cya kare agashyira isuka ku rutugu agiye gukora mu mirimo ye yarasanzwe akora ya buri munsi dore ko yakoraga muri VUP ngo yaje guhura n'uwitwa Nige na Justine usanzwe ufite uburwayi bwo mu mutwe bikarangira amukubise ibifunga by'isuka bigera kuri bitatu mu mutwe ubundi agahita asiga ubuzima ese undi kugira ngo ajye kwasiga ubuzima byatangiye bite we rero yaje hano hano ni havuka ubundi ariko si hatuye yaje rero nyine ubwo wenda sinzi ukuntu yahaje ariko yaje abanza ngo kurwanya mukuru we waruri mu guhinga hano hepfo amwaka iyo suka yakubise k'Imana ni mukuru we waruri mu kuyihengesha niwe yarayatse bayirwanira nyine yamurushije imbaraga y'umwaka umukuru we nyine arahunga n'uwo muhungu we wamutabaye ngo bayikengerana mu nzu ahura na k'Imana azamuka yaragiye gukora muri VUP bari bamaze iminsi mike babahaye akazi ko gukora umuhanda hari saa 12:10 ubwo nageze mu murima noneho numva induru iravuze n'umuturage umwe aravuze ngo wigenderaga ngo ni babandi ngo mu muryango ngo basubiranye noneho ngeze aho ngo haciye akanya numva umuntu arimo aravunda icyo urugi rw'inzu ubwo se mama umugabo n'umugore niba barimo barwana ngeze aho ngo mbonye umuturanyi wo hepfo y'umuhanda azamutse yiruka nibwo nanjye na isuka nayiretse nyiha umwana ngo ayijyane kuyibika ndaza ngeze hano hafi numva umudamu umwe aravuze ngo aramwishewe ntazaniruka nisanga koko umu uramukecuru amaze gukubitwa amafuni mu mutwe amaravirana nyine nta kunyeganyika duhiringi twasanze iriho amaraso eze nk'ubwonko kuko yakubise ahantu hamwe mu ruhande rumwe akubita inshuro eshatu nyine musaha imisaya imenaguye ntabageze n'abandi baturanyi baje aribwo baje kugutabara nawe yirukanse bahita bamwirukana na baramuzana nyine umukecuru we yari yaguye yamwishe nsanze amaraso arimo kuva atemba ariko nyakwigendera byari yashize mu mwuka ni umutima rutarava mu nda yageraga gutyo ukabona aranyeganyeze gake ariko ni umwuka rutarava mu nda mpita murambikaho igitenge nk'umubyeyi wacu tumira arafite nabonye igikomere hano mu mutwe bamujya mu kubisa isuka ahandi mbonye n'ahantu hahombanye hano mu kwitama ubwo yavaga n'amaraso mu matwi oya we yaramaze kubura uwafata hano kuko twari dukinze tugiye mu nzu anyura hano aza n'ugiye kuzenguruka hari ngo anyure kuri uyu muryango simbizi ahura n'uyu ngo rero yigendera mu rugendo ahita ngo yaragiye mu kazi mugihe arimo amuvugisha nk'umuntu asanzwe azi ngo ahita atangira kumukubita aramwica aba baturage bavuga ko ntako batagize bahamagara inzego bireba ngo zibe zabatabara gusa kuva saa 12 n'igice za mu gitondo kugera hafi saa 4 ngo na rwego na rumwe rwahageze gusa natwe ubu byatuyobeye aho umuntu apfa saa 12 bikageza aya masaha nta nzego z'ubuyobozi zari zahagera nari saa 3:27 uyu Nige na Justine ufite uburwayi bwo mu mutwe ngo yahajyanwa ahabugenewe bakaba bamukura muri rubanda dore ko ngo iyo yaje muri aka gaco bahuye wese ngo abashaka kumuhohotera kuko we iyo biganguye akaza hano mu rugo yamuje gufata ikintu cyase byamuhereje kuza hano ni ukurwana nta kindi yatabonye abamuboha ubwo ni uko nyine induru ziravuga umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ka Mbandazi ku murongo wa telefone yatangarije BTN TV ko bagishakisha ibipapuro bigaragaza ko uyu Nige na yaba afite uburwayi bwo mu mutwe gusa ubwo bageraga mu rugo aho uyu mudamu yari atuye umugabo w'uyu mudamu bikekwa ko ari we wishyuye umukecuru ngo nawe yahise ahunga kugeza ubu ngubwo nta kimenyetso na kimwe barabona twagerageje gushaka ibyemeza ko arwaye niyo dusanga umugabo we yamaze kumenya ibyabaye ahita nawe atwihisha naye inzu yabo yari ikinze turacyashakisha twari tukibirimo ubu nibwo tukibivamo ngiye gukomeza dushakishe piyesi ko ziboneka twabamenyesha
Nagize kiboneka kiyongeraho twabamenyesha. Bitini TV ubwo yavaga aha inzego z'umutekano zari zimaze kuhagera mu gihe umurambo wa nyakwigendera wo warukiri ahangaha yiciwe, ndetse kandi n'uyu nguyu bikekwa ko ariwe wahitanye ubuzima bw'uyu mukecuru nawe yaratwawe n'inzego z'umutekano. Ngendi Jehami Iradukunda, iyi ni Bitini TV mu mujyi wa Kigali. Kuri uyu wa gatandatu kuri wa ruje yijeje umunsi mpuzamahanga w'ubutabazi bw'ibanze, Emmanuel Mazimpaka ushinzwe itumanaho no gutsura umubano muri Croix Rouge y'u Rwanda agaruka kuri uyu munsi muri rusange. Uyu munsi ni umunsi mpuzamahanga w'ubutabazi bw'ibanze. Icyo bivuze umuryango utabara imbabare Croix Rouge nuko nubundi uyu munsi wizihizwa ku isi yose, bikaba nubundi biganisha ku ntego nyamukuru ya Croix Rouge y'u Rwanda na Croix Rouge ku isi yose. Kuko intego nyamukuru ya Croix Rouge ni ukugoboka abababaye kurusha abandi, abantu bari mu kaga. Abababaye cyane kurusha abandi, abari mu kaga, ni abantu bagize ibibazo mu buryo butandukanye. Tuvuge nk'ibiza ni urugero, abahuye n'ibiza ari imyuzure, baba bari mu kaga, baba bakeneye rero yuko haba abo kubatabara, abo kubagoboka. Aha kandi yanagarutse ku mahugurwa bari gutanga baha abaturage bagiye batandukanye mu rwego rwo kuzamura ubumenyi mu bijyanye n'ubutabazi bw'ibanze. Mahugurwa tuyategura kuko hari abatazi iby'ubutabazi bw'ibanze, abatazi uburyo bakwitwara mu gihe hari abantu bari mu kaga, uburyo babatabara. Ni ngombwa rero yuko amahugurwa aba kandi ku buryo buhoraho. Nabwiye yuko dufite abakorera bushake bagera ku 1800 bagenda bahugura abantu batandukanye. Ni ngombwa rero yuko uwo mubare waguka, abantu benshi bakamenya iby'ubutabazi bakaba bajya bagoboka abari mu kaga. Ikindi rero navuga nuko amahugurwa abo tuyakorera ari mu byiciro bitandukanye, ari abaturage aho bari hirya no hino mu giturage, ariko tuvuge n'amahoteli, amahoteli, amakampani y'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro, mbese ahantu hahurira abantu benshi. Abo nabo baraza tukabahugura kugira ngo nabo bajye guhugura abo baba bakorana muri ibyo bigo bitandukanye, kugira ngo nabo bajye bagoboka mu gihe hari ikibazo cyaba kibaye. Abarimu bari barimo guhugura urubyiruko mu bijyanye n'ubutabazi bw'ibanze bari kubahugurira muri iki kigo cya Croix Rouge, bagaragaje bumwe mu buryo umuntu ashobora gukoresha atanga ubutabazi bw'ibanze muri ubu buryo. Tekinike tugiye kwerekana n'imwe muri tekinike dukoresha iyo bibaye ngombwa ko dukura umurwayi aho yagiriye ikibazo. Muri rusange nk'abatabazi ntitwemewe gukura umurwayi aho yagiriye ikibazo, kuko dushobora kongera ikibazo yagize bikaba ibyago kurushaho. Ubwo rero iyo bibaye ngombwa hahantu tumusanze tugasanga byaba bibi kurushaho, hari tekinike duhitamo bitewe n'ahantu ari n'abatabazi bahari n'ikibazo umuntu afite. Tugiye kwereka rero imwe muri tekinike. Iyi tekinike yitwa fo tekinike. Rero dukurikire, umurwayi wacu mutabazi aca bugufi iteka iyo arimo atanga ubutabazi. Ntabwo byemewe kugenda hejuru y'umuntu iyo turi mu butabazi. Nyuma umurwayi dushyigikira igice cy'ijosi cyane cyane n'umutwe, kugira ngo kuko ijosi rifatanye n'umugongo cyo twita spinal cord. Icyo gihe rero gato umuntu yahita agira ibyago byo kugenda umwegera, umushyigikira. Hanyuma umaze kumushyigikira muri ubu buryo, uyu murwayi aba ashobora gufata ariko adashobora kwikura kuri sera. Hanyuma uyu muntu musaba kumufata akaboko kuko ashobora gufata ariko ntashobora kuva kuri sera. Aza kureba ahantu nyuma akaguru kamwe afata inyuma aho ndi bunyure, hanyuma ndebe neza ujye kugana ajya muvinga. Uyu muntu niba ari munsi y'imodoka cyangwa ari ahantu adashobora kunyura
mu buryo bwo gukura umuntu aho tumusanze biterwa n'impamvu zitandukanye. Iyo tubona aho hantu ari habi ku buryo tutamutabarira turamwimura. Hari uburyo rero mwasanze turi kwigisha bw'uko dushobora gukoresha uburyo wakora uri umutabazi umwe ariko ufite abantu batanu bane bo kugufasha. Croix Rouge y'u Rwanda yatangiye mu 1962 byumvikana neza ko imaze mu Rwanda imyaka irenga 60. Kandi abayobozi ba Croix Rouge y'u Rwanda bavuga ko bagiye bakora ibikorwa bigiye bitandukanye ndetse kandi bafite abagera ku 800 bagenda bazamurira imyumvire bamwe mu baturage bakeneye kumenya ibijyanye n'ubutabazi bw'ibanze. Ngendi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.